sibyo ubwo umwuzukuru we uwo ndamu uri kumva ni umwana w'umugabo we Skandari kabisa wowe zajya kwita nyogokuru sibyo ariko umugabo wawe amwite papa we kubera iki kwa kundi abantu bavuga ngo bari kwiyaminia wowe uri bareka gukimanuka aramubwira ikintu bizagenda ikintu abantu bazabikunda bakunda impia badakunda nyine biro bibera mu madini ni ibitangaza igitangaza se ubundi ni iki igitangaza ni ikintu kiba kigata ndinjira aho hantu nabibonye numva ndababaye evo umuntu ukora icyaha wese nuwandi atanase birango kwidusaba bera gusengerana biroko twinjira mu kiganiro abantu badukurikiye mbasabye isengesho rwaje umwana kandi satana bari kumusaba cyane badufaje gusenga imana imworohereze nokuri ukuri imana inyiriza umwana imana imworohereze babona wananyerekaga message abantu zari yo kukohereza kandi mutanaziranye batabiza kuko kwarembye eh batanazi ko afite ikibazo eh burya byanga bikunza imana nakiye message zikomeye kuri we urumva bari impamvu yese kananye gusuzaho dukurikiye ni byagacuro gukomeye cyane kubagarutse kwana kumwanya nk'uyu nguyu ndagushimiye ikiganiro ni gospel var Gospel Valley. Turagarutse rero muri Gospel Valley yacu uyu munsi. Ahe ndimuvuga nti kirenda bona kigiza nabi. Yego. Cyarakaye. Ariko twizere ko abantu bameze neza. Hari abakunda ibihe by'imvura. Hari n'abatabikunda. Ah, hari umuntu ukunda ibihe by'imvura? Iyi hari abantu ngo bimerera neza biryohera pe. Sha. Bo, yego burya buresa abafite uko atari ariko ibihe by'imvura. Usiye ko tutanabyanga. Yego. Kuko nyine nabyo imvura itabayeho nabyo ntacyo twa ibyo kurya nabyo byaba ikibazo squeeze bwashize ko buri kintu cyose imana yakigeneye igihe cyacyo yego igihe cy'izuba n'igihe cy'imvura nuko ubusanga ibihe bihinduka nyine abantu ntibanamenye ahubwo ngo se nk'umuhinzi ubu ngo barimo kwibaza niba mu kwaka nazabona imvura kandi ubu ntago yakwibeshya ngo apfe gutera ndetse nk'amasaka kandi nayo ntekereza ko ubu abatera bamaze gutera ariko nk'ibishyimbo ubu ntiwabitera bategereje kwa gatatu no kwa kane ntabwo bari imvura idasanzwe mu kwa kane ariko yo nibura babazi kwibara bakamenya wenda yarengera ikaba yagira ibyo yangiza ariko akajya n'ibirokoka yego anyway reka twinjire muri Gospel Valley yacu uyu munsi ubushize twavuze ku kintu hari ikiganiro twakoze ariko tuvuga nyine ku bintu by'amadini atera ikinya abantu yego ariko hari igihe inkuriza akavuga uti so abantu ntiharimo ntihari harimo n'ikinya cy'idini akevo siye ko abantu batabyemera ubu ni dini atari sikamu ibyo bintu waretse kubivuga koko niko hano umupasiteri wanjye ujye ukunda kumwe ngo gare gitoro ni cyanya wa mwana we tubarereramo ni kumva rero anyway ako tuhigira gusenga da tukanahigira byinshi ariko none byose kaye mbonamo ubundi dini rya kabari cyakora kuri discipline ariko ubona ahubwo mu madini yose hari ama indiscipline cyane nicyo kibazo gihari buri dini rya kabari cyakora ariko rero ni ijambo riba riri gusohora Pawulo yandikiye Timoteyo arambwira ati Timoteyo mwana wanjye amubwira ku buhenebere bwo mu minsi y'imperuka aramanuka aramubwira ukuntu bizagenda ukuntu abantu bazabikunda bakunda impiya badakunda babo birarira bibona bagambanirana babeshyerana rero Danze bikunze kubera ko ari irindi jambo yigeze kwandika arabango singe uriho ngahubwo ni Kristo uri muri ngewe numva ari Kristo wavugiraga muri Pawulo ariyo mpamvu ibyo wavuze uyu munsi bigeze gute biri gusohora nisomye igitabo cya Matayo 24 yose ukayimanuka Yesu agaragaza kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwe yaramanutse naho arabivuga
Yego. Aravuga ngo hazaza abantu benshi bitirira izina ryanjye. Ndetse bazakora imirimo n'ibitangaza urikumva. Rero ubundi nuko abantu batajya bemera nyine bira bibera mu madini ni ibitangaza. Igitangaza se ubundi ni iki? Igitangaza ni ikintu kiba kigatangaza. Kidasanzwe mbere. Kidasanzwe. Rero ngo aya hehe. None harimo kuberamo ibitangaza. Gusa anatandase bira nko kidusaba bera gusengerana. Biro ko twinjira mu kiganiro abantu badukurikiye mbasabye isengesho rwaje umwana kandi satana bari kumusaba cyane badufashe gusenga Imana imworohereze n'ukuri ukuri Imana inyiriza umwana Imana imworohereze arenge pe babona wananyerekaga message abantu zari yo kukohereza kandi mutanaziranye batabiza kuko kwarembye eh batanazi ko afite ikibazo eh burya byanga bikunza Imana nakiye message zikomeye kuri we urumva bari impamvu bamfashe gusenga nta kindi nicyo mbasabye ngwaje umwana bikomeye Imana imwarohereze yego anyway ntago ariko biri butuze gukora oye kandi twararwiyemeje ntago biri butuze twararwiyemeje twebwe kugeza ku mwuka wa nyuma wa mwana w'abahanzi anyway reka twinjiye noneho kuri iyi nkuru hari inkuru narayimbonye kuri TV1 ivuga yerekana umusore yego n'inkumi bari bagiye gusezerana mu kiriziya mu rusengero hano Kicukiro hano muri Kigali hano ho bita kuri Deliverance Church yego kubatahazi ni hano kuri uyu muhanda uva Sonatibe yerekeza Rwandex hari urusengero ruhari mu kuboko kw'iburyo ngira ngo ni naho sana redi ikorera yego niho sana redi ikorera hari ubwo no mu gihe bari mu rusengero ariko ngo imihango yose niho yagomba kubera yaba gusaba no gukwa gusezerana ndetse no kwiyakira byose byagomba kubera aho ngaho mu gihe bari bagiye gusezerana hari umukobwa wahageze umudamu umudamu yego azaniye uwo musoro ku ruhinja rw'ukwezi kumwe avuga ati yanyihisha aza gusezerana n'undi mukobwa ariko yatubwashize yagiye Rubavu agiye Rubavu asezeranirayo sinabimenya mu murenge atari ku uyu munsi nabimenye uyu munsi yabimenye urumva harimo ikibazo uruhinja rw'ukwezi kumwe yego uruhinja rw'ukwezi kumwe kandi nta rugongo ngo barabanaga mu nzu numva umukobwa yavuze ko babanye umwaka n'igice niwe ntibeshye niwe kugira ngo bajye kubyara nyine urumva boya kubyara ko birashoboka ko bahura hari ababyita ko ari impanuka bakaba babikora bikavamo bo barabanye nk'umugore ariko urumva bo barabanye nk'umugore n'umugabo nubwo batari barashyingiranwe yego ntoba nkibaza iki kintu ngiye gusezerana n'undi muntu ariko ufite uruhinja rw'ukwezi kumwe ibi bintu ibi bintu ko nanjye ndumirwa nk'iyo mbonye ibintu nka biriya ariko ni ku isi dutuye irimo agatogo k'umwanzi n'ibibazo bye byose bo nkunda kukubwira abantu bajye banumva n'impamvu mbikubwira Imana ifite ibintu bibiri yisanirishijemo kugira ngo tuyibashe kuyigeraho icya mbere ni umuryango famiye icya kabiri ni ugucungurwa k'umwana w'umuntu kugira ngo abashe kuhabwa ubugingo buhoraho yongere kwemerwa n'Imana aho niho honyine tubonera Imana buriya n'ibitangaza byose abantu babonye mu buzima bwabo babibonye bishingiye ku muryango utarabonye Imana ku mwana yabyariye mu muryango Imana imukiza arwaye yabonye Imana imukiriza umugore we abona ishimwe ejo nari ndi mu rusengero umuhungu umwe ashima Imana avuga ukuntu umugore yagiye kubyara akamara iminsi itatu kugise ajya gusenga iminsi itatu abwira Imana abwira Imana wambabariye ukama umwana ngo avuye gusenga ngo ahura n'umuganga ariko amaza ngo waje aherekeje kanaka ari hehe n'ibitangaza byose abantu bose babona mwese babibonera ku muryango umuryango ndinjira aho hantu nabibonye numva ndababaye kubona uruhinja rutazi ibyari byo dudasobanukiye ibyari byo umuntu aterura agaherera atakira ashyire se
ahari gusezerana. Kirase ahari gusezerana. Umwiyambuye suko ayobeye ku mwana ryo. Suko ayobeye ku gise cyamuriye. Ahubwo imbaraga zibimubabaje. Sibyo? Nibyo kibazo. Kandi ikintu kiba gitangaje. Buriya nubana n'umuntu cyangwa se ugakundana n'umuntu mukobwa cyangwa musore muteretana. Akajya kubwira ati igireke wanjye yari mubi. Uri umuhanga ntiwakarebe ntiwakumbiye mu mabwiriza n'amahame y'ibyo y'ubwo bubi. Wakarebye mu mahame yaho muzatandukanira abwira mugenzi we ko nawe ugize gute uri mubi. Umuntu ufite imbaraga zo guta. Aha iyo ngeze ku muryango, umuryango ni ikintu kinini. Nyankunda kuganira ku muryango ariko ngamba ati ikintu Imana yiboneramo cyo kigishira ku ruhande. Kirenze n'ubwenge bw'abantu niyo mpamvu kuwa mbere haza ubuhamya umuntu yaguhamya. Ati ibi bintu rero nanjye nafata uyu mwanzuro, sibyo? Ariko umuntu ushobora kujya kumanika ikiganza mu murenge akajya kukimanika mu rusengero ataye uruhinja nka ruriye gukwezi kumwe abarimo tena. Kandi iyo ndeba tena mu bantu ngewe sinyirebera mu nyama n'amaraso, nyirebera mu mwuka. Ukubona wumva ngo intambara ifite isi zayiyogoje ni ibintu bibiri. Ni ukwanga ko abantu bamenyera Imana mu muryango, ni ukwanga ko abantu bamenya ko Imana yacunguye umuntu kugira ngo yongere abone ubugingo buhoraho. Ubwo mwuka niwe wita Satani. Ni urwa ibyo ubundi izi ntambara zo mu isi zose ubona ni ibi bibiri. Guhisha gushyiraho rido kugira ngo abantu batamenya ko Imana yacunguye umuntu. Kabiri, guhisha rido kugira ngo abantu batamenya ko umuryango ariyo ndorerwamo Imana yashyizeho ngo abantu bayirebe bayimboneremo. Buriya mu muryango niho hantu haba imbabazi zitwa imbabazi nyazo. Mu muryango niho hantu haba urukundo kandi izo ni ibiranga Imana, ni kriteria z'Imana. Niho hantu haba urukundo nyarwo. Yego. Umuntu ashobora buraye kugira ngo ukusure ako turi inshuti zimwe zo ku rwego rwo hejuru. Kugira ngo nzagere ku rwego ndekuri 100,000 byanjye mfite ngo akira tubisaranganye tubikwesha icyo dushaka ntujyara muri resitora ukaryaho nkumva nta kibazo ufite. Ariko mama Neri ari rya yatoragura cyangwa se yafataho twayashyize kandi akabikora nta kibazo afite akagenda akayakoresha icyo afite kandi nkataha nkavuga ati yabikoze mu nyungu zanjye. Ariko undi muntu biragoye kuba yaterura televiziyo iri mu rugo akayijyana ku murindi ku isoko akayigurisha akavuga ati nakemuye ikibazo cy'umwana wari urembye naragutegereje ndakubura mfata umwanzuro wo gukemuza ikibazo kiri hano. Singira ikibazo ariko ari undi tugera nayo mbiri mbiri. Sinzi abantu niba bumva imbaraga z'umuryango. Yego. Rero ntago Satani yishimira icyo kintu kuko ari cyo tuboneramo Imana. Mu muryango niho habonekamo ibambe, niho habonekamo ubutsinzi, niho habonekamo kwihangana, niho habonekamo kwizera, niho habonekamo kunesha. Hari ijambo nasomye abapasiteri benshi bakunda kurikoresha basezeranya abageni ariko sinzi niba baba baryumva imbaraga zaryo. Bavuga ngo nk'uko Kristo yakunze itorero niko umugore cyangwa umugabo akwiye gukunda umugore we nk'uko Kristo yagize gute yakunze itorero akaryitangira. Rero kimwe mu bintu bisenya umuryango izi mbaraga zituma abantu tutabonera Imana mu muryango nizo Satani akoresha. Shushanya umuntu waramujyanye uramubyaza uruhinja uri kumva ugiye gufata umwanzuro wo kujya gusezerana. Ari naho tujya tuvugira n'aba bapasiteri nabo bantu nyine bagomba kukumva nabi kuko ivuga ukuri barakurwanya. N'aba bapasiteri nabo mufate umwanzuro wo gusezeranya abantu ngo nuko ngo mu murenge ngo babasezeranije cyokoze amahire ababo ntabwo babasezeranyije bamenye ko harimo ikibazo barabihagarika. Ariko urumva ko iyo uwo mugeni atabimenya nk'uko irubavu bamukwebye bari kugira gute bari gusezerana. Gusa ariko mu mategeko ho ntabwo bari kwanga kumusezeranya kuko batasezeranye. Kuko ntabwo basezeranye icyo bategeka umugabo cyangwa se umugore bamutegeka kujya kuregera indezo umugabo akajya atanga indezo. Ariko amategeko ntabwo ari ayo kugusezeranya. Yego. Ariko mu idini niho hantu tuhita twibaza. Gusa wenda by'idini turaza no kubigira. Gusa nyine wakakomujeho ukavuga uti ikiri inyuma y'ibyo uhita wibaza umuntu
suko uyu muntu wenda atari kurekana no umugore ntibasezeranye bene nago tuvuze ko kurekana bitemewe abantu batwumve neza ahubwo turebe imbaraga ziri mu kugera ku rwego umuntu ajya kujishura uruhinja sibyo akaruhereza akabati mu rusigarane niba atarakoze ibyo nakoze kuko yarugishije arabaherezaho gato kuko ibi rwose aba bageni siho babivumbuye mujyane mu mushyira hari gusezerana mu mushyira umwana we mushyira umwana we izi imbaraga zituma umubyeyi yiyambura umwana w'uruhinja akare nago nge nzirebera mu rura mukobwa sinitaye kubyo bapfuye kuko byanze bikunze iyo baza kubana neza nago yari kugira ikibazo nkakiriye ari nawo dufite ikibazo gikomeye bura evo satani yateye ikintu bita umuryango kugera ku rwego uri kumva abantu basigaye bapfa befu umwe ati yapfuye undi tirandika mvize befa kuko ari ipfu busa abantu basigaye basenya imiryango kubusa kubusa icyo bita kubusa noneho ndi ku muryango arakandi kana abantu batarasobanukirwa evo umuntu ukora icyaha wese ni uwandi kuri cyano wa satani uyoborwa n'umwuka w'Imana ni uwande umwana w'Imana bivuze ngo hejuru y'umwuka ari anda yundi mwuka ukontrola imyuka ubwo niba utayoborwa n'Imana uyoborwa nande shushanya rero umugore sibyo uyoborwa n'umwuka w'Imana ubwo ari umwana w'Imana ugashushanya umugabo uyoborwa n'umwuka wa Satani ari we wa Satani iyo finali irakinwa gute ko bibaye leyo na APR ariyo mpamvu njya ngwira abasore mbere yuko urambagiza senga mbere yuko urambagiza ugira gute usenge kuko iteka ryose iyo APR na leyo zakinnye buri yose bifite tactique na attaque zo kugira ngo itsinde indi bihereye kubatoza kubafana kubakinnyi kubarozi sinzi ni muri kunyumva ne oya nako babura abarozi kubasifuzi abarozi technique zose tactique na technique zose bazikoraho zirakoreshwa ari naho no mwisi y'umwijima no mu bumana ariho robata zaza yagira gisimenta agatoragura yo umutekinisiye woherejwe yo na satani kandi nawe avuye mu nguru nziza hepfo atari ko mbonye kimero n'ikini kibuno ndakwandurukanye pasteri wadusezeranye pasteri akamanikisha ibiganza agasezeranye asezeranyije impyisi n'ingurube ni kubwashize nakubwiye ngo uyu bajyanye mu murenge umwashinze undi akabwata amafuti yawe n'ay'inkaya impyisi undi ati wangurube nkurusha amafuti ugahita ureba mushumba wasezeranyije impyisi n'ingurube ukumirwa nka baba ndetse nkomeje kumirwa mbere yuko urambagiza muri iki gihe senga hari umuntu warambagije umukobwa amubonye muri korali ngo amugejeje mu rugo ngo amugejeje mu rugo bakuyemo kwa kundi bagiye mu cyumba gukiranuka nkabona umuti peta akuyemo n'ikibuno kiracyo mu isoko ntabwo yari abizi nyine yabonaga gikubita mu rusengero nka baba bashiki bacu ba hano avuga ati iki ni sawa kandi nubwo disi nicyo yari yaramukundi mutipe ati kanze nanjye nkwere ko uwondiwe ngo bakuyemo icupa rya mitsingi arafunguye ati aho ni kimwe kimwe igihe narambiriwe akanyota kari kari kanyishe niriwe guhera mu gitondo n'imwanya mwanya nkwa biriya bifata kumva cyaka cyari ati kumva ugasoma undi ati ko wamenye kujya mu mujyi kugura icyo kibuno wumvaga ngiye aho ikezi banahazi sibyo abantu benshi mbere yuko bakora mariage bamanze bakora tansiyo noneho njya nkunda kuvuga kubwira abantu niba ukoze urabizi bya mariage ukoze mu bukoze niba utomboye utomboye nyine ubwo butomboye sha usubira inyuma uri kumva ushaka gusubira inyuma ujya kongera gutombora ya nimero watomboye ihora yikaraga sindi ni kunyumva neza ihora yikaraga niyo wayihunga ari abantu benshi bajya bahunga nimero batomboye agahita ava nk'ahantu akajya muri Kenya yo pa kuba arayitomboye gusa birazungurutana buri Dar es Salaam uri kumva
utazi ngo narazamenye ugasanga arahagaze uyu ni bamuhunze ngo bagiye rubavu ni basezeranye bimeze neza ndebera abageze ikigara ati ni munchika ndahari buryo iyo ukoze mukatfa gutombora gusa ariko rero bari abantu nabo bashaka kuba bari banabizi ko ariko bimeze kuki bakinze none se niwe wabonye wasohotse ngo niseye bukwe uri kumva akavata ariko uyu mugore hari ibintu twemenye twamugeneye niba mwarabimwemereye koko muri abakristo ntago mwabyemeye ngo ahitaza gusezerana guteza amahane babaye baramwemereye ibyo bumvikanye nago bakanabishyira mu bikorwa uri ko yego bra evo ari kintu kimwe abantu batazi intambara zibaho mu isi zose zibaho yego zibaho zitewe nuko abantu batazi ko zirwanwa umuntu agatangira tutumbisha ikibazo gake gake agira ngo nibwo kizoroha cyamara gusandara ntaba gifite ubushobozi bwo kukigarura uyu munsi turi gukora iki kiganiro kubera ko babisandaje tudahari sibyo abantu menshi ntabwo bajya bamenya ko umwuka ari ikintu gikomeye cyane buri ushobora gusanga n'uriya mukobwa kuri akwisararanga atari uko iyo bamwegera bakaganira neza nk'abageni sibyo bagakemura ikibazo nta n'indi uri biri hariya sibyo urumva aho kubyarangiye se ukavuga ati none nashaka abantu bato bo muri famiye baze twicare twe tumweme tuvugane nawe twumvikane ibyo tuzaya tumugomba tunabisinyire ubundi aduha amahoro aha ubwo ni sekuru w'umwana kuki ibyo bintu mutabitekereje kuki batabikoze mbere ese ubundi aha hantu kuri ridini bo ntibari babize ibi bintu nubwo byarangiye batamusezeranyije kuki bari bakinzeho nyine cyatumye batamusezeranya kigatuma bakinga kuko umwana wari uhagaze ku marembo w'umusore yababuzaga kwinjira n'undi mukristo waho ngaho bikagaragara uburyo avuga ko nkaho aza amakuru ya hehe aho aya makuru bari bayafite bose kuki baticaye nk'ababyeyi ngo bamanze bakemura ikibazo cy'abana kimure kiya kibazo baje gusezeranya naya madini tujya tubabwira uri kumva bo barebe inyungu zabo gusa birebere inyungu akabata babatanze amafaranga yo guse ubutagira ngo yaya ndi busenkani bace yo gusezerana yagarujwe nkani se ntiye bakiyacu ni ijana ubu ari umushuti wanjye ngiye gushyingira nowe nabonye baramuciye desi barayagucada ubona aho baca amakira umwana w'itorero ni ijana uri umwana w'itorero nyine uri umwana w'itorero barihingiye reka mbabwire baratanze inyubako waragize uti tujye ko rwacitse twambutse mwabaga bamwe uwiteka ntabwo azaceceka njye mba mbitekereza nkabikurura ibaza nyine ngo ni umwana w'itorero ariko buriya nanjye irakenewe yaritanze da irakenewe yaritanze ijana nubwo nshyize rwaramutse se ntabwo bahekenye sajemu ayange ntabwo bahekenye sajemu nakerewe wagira ngo shaka ariko baba bafite amarigondi yo ku rwego rwo hejuru kandi ubwo iwacu nibo bagerageza ntabwo uho baca menshi sibyo barakubwira ati kuko bazi ko ubukwe bukererwa bumva bukagera ni kumva ati rero kugira ngo utazadukereza dutanga senkani asanzwe tugashyiraho n'izindi veniseke z'iki zo guteganya ko nukererwa tuzahekenya banguka ku buryo bashobora no kubwira ayo munsi bati urabanguka ariko ushaka abapasiteri babakijijwe hari nagiye mu bukwe pasiteri avuga ati muhumure pe mwadusigiye amafaranga mwakerewe nibyo mwadusigiye amafaranga mubyita ko ari ayo amande tuzabaca ni mukererwa atari ko muhumure amafaranga yanyu turabasubiza turi ababyeyi ubwo nyine ni umwuka w'imana uba umurimo ariko utamurimo turi ababyeyi turabizi ko mpamvu ufite sita siteresi nyinshi atari namwe muba mwakerewe ahubwo ababaherekeje nibo baba bakereje rero ntabwo babaherekeje bagomba ntabwo umwe mugomba kugendera yo urumva imana imuha umugisha ariko ba bandi bibiri ivuga ngo baseseye binjiye rwihijwe yanamenya amakuru ya emusi akavuga ati urababangutse hakirengaho umunota umwe nimushaka mube muparitse hariya nimushaka mube muparitse sinzi niba uri kunyuma neza atayo yariwe bene data iyo mvuga ku umuryango wo ni ikintu kinini evo kinini kugera ku rwego imana yafashe adamu na eva bamaze kwandura umwuka wa satani bazanyiza imanza ubona nk'izingizi zirwa mu nsengero no ku mihanda n'ahandi mu miryango adamu atangira kubwira imana ati
nyamara umugore wampaye umugore wampaye urukumba ubadamu atangiye kuburaniza za divorce mubona ati umugore wampaye ati ngiye narakubahaga niyo yarafite rezo yego ariko umukino nashimiye imana ntiyigeze ibwira adamu ati guhera uyu munsi tandukana nawe oya yaravuze ati mumvire mu ngobyi urukumba ariko mushorerane sibyo gahunda zanyu mugire gute muzikomeze ndaziba umugisha gusa ndabahana nkuko ijambo ry'Imana rivuga ndabahana urukumva ariko basi nzongera njye mvugana namwe sibyo yego buriya umugore n'umugabo barenziza imbaraga za z'umubiri binjira mu mwuka cyane kafata urugero rwa hafi umugore n'umugabo barashwana bagashwana kandi ku rwego rwose uranga bariya biyesuye bari guhereza abana uwabakoraho ubushakashatsi nk'abanyamakuru bajya kubakora ubushakashatsi do nyuma y'imyaka ibiri bazatuzanira ifoto bari ahantu barasubiranye kugira ngo wumve imbaraga ziba mu mugore n'umugabo bana mudukurikiye mufate ingero z'abantu muzi bavugije n'induru bakagira ku rwego bakora divorce bakaretika n'abatandukanye ujya gushiduka kongera ukabona bongeye bihuje cyane rwose cyane mufata ababyeyi banyu mwibuka ukuntu bajyaga bashakwanirana nge ndibuka kera sogokuru na mukecuru bararimaguranaga bakarimagurana ngo ni kumugoroba tukaryama twari dufite inzu ebyiri ziri paralele bafite iyabo natwe abana dufite indi ntoya y'abana bararamo wajya kumva ukumva saa cyenda z'ijoro ukumva bicuye bari kuganira none bakaganira wenda n'urugero bari guhakananya ati kalisa kwakanaga kwakanaka n'umuzi ugahita wicura uvuga ati barongeye barafatanye watega amatwi ukumva ntibari kurwana ahubwo ari kugira gute bari kuganira urugo ni ikintu kinini buriya njye iyo mpuye n'umudamu akaza ambwira ati umugore wanjye umugabo wanjye akamurimagura ambwira nisigaho kutigeze umbwira ibyiza bye ariko roba urakoze cyane uvuze ku kintu uravuze uti urugo ni ikintu kinini ariko ngiye ndashaka kugira ngo tutaza gusoza hano tutahavuze yego cyane ko ariho turi kwerekeza reka twibaze ubundi uru rugo rugiye rutangire muri ubu buryo umunsi wo gusezerana bwa mbere ku munsi wo gusezerana baruzaniye uruhinja babazaniye uruhinja ariko reka nibaze uyu musore yarabiswe afite umwana yarabiswe afite uruhinja rw'ukwezi byanga bikunze uyu mukobwa bari bagiye kubana nawe yarabifiteho amakuru uko byagenda kose ukurikije izo senariyo zose zabaye ntekeza ko uyu mukobwa nawe yarabifiteho amakuru mu by'ukuri kujya kwiyangaja muri ibi bintu yego wewe ufite ibibazo hanze utakemuye cyangwa se guhita wihutira kujya kwiyangaja mu bukwe ariko ugifite uruhinja rw'ukwezi ubundi ibi bintu byo mu by'ukuri uru rugo ubu rufite uburuhaye fondation nziza reka nenge abadamu eh baze kunyumva neza ndabizi yuvuze ikintu imitima y'abandi idashaka nago bakemera abadamu nk'aba ngaba nabo bakobwa bahura n'umuntu urira nibamenye ikimurizo ahubwo ngo bakaza ngo kwiyangaje muri affaire ngo yo guhoza amariro sibyo buriya evo iyo umuntu akiri wenyine biba bifite igaruriro ariko umuntu watangiye gutambikamo umwana utari uwawe mutubeshye mutujijije kurera umwana utaravuye mu bise byawe iyo umubereye mwiza uri umubyeyi akubera mubi iyo ubaye umwana ukaba mwiza ku mubyeyi utarakubyaye akubera mubi nihacyo uzasanga umwana bareze uri kumva biroroshye ko ushobora kurera umwana wizaniye wewe mu mutima wawe urukumva Evode witoraguriye umuntu yabyaye agapfira iwawe cyangwa se wo mu muryango imbabazi zawe wowe ukamwirerera kuri decision yawe wafashe ariko biragoye guterura umwana uzanye bakamukuzanira ngo uyu mwana serivo buriya abantu bamwe bataramenya imbaraga ziba mu muntu iyo utandukanye n'umuntu ni urugero mwigaragamo wa gatatu seconde mu gatandukane uwo murongo akase akikumenya iyo ugiye ni wagumya kukureberamo nyuma ibyo wagezeho uko wazamutse uko wabyibushye yongera kubimenya mwongeye guhura niko iyo umuntu azanye ikese mu buzima bwawe umuntu yicaye saa sita akavuga ati nabonye Robert ari kunywa byeri turi kugendana agakora photoshop agashyira byeri aho ngaho
iyo image banditse mu muntu kuzaza gusobanura ngo ntago yayinyweye ngo byagenze gutya na gutya image sigaramo uri kumva wende n'igisobanuro kikaza niko n'umuntu wabyaye umwana hanze image yuko umwana avuka irazwe sinzi ni buri kunyumba neza ahantu umwana anyura kugira ngo akorwe harazwe uyu mwana baramuzana igihe nyina umurera umwita mukanyina urukumva mukazi amurebye gutya mu imboni ahita ajya gushushanyise aho yamukuye wowe mugabo ushobora kwishima ati umwana wanjye bari kumurera nyina ahita yica ati aha uyu mwana yavutse gutya nubwo atari ahari naho umwana yinjiriye ahita ashushanya inzu ku muhima mwabyariyemo uwo mwana agahita arashushanya mwongeye gusubirana mu bitekerezo bye sibyo ari naho aba babyeyi bicara uyu munsi akicara ngo ngiye ngo nzaguhoza amarira uzahoza amarira mu myuka ikuzengurutse dore intambara rero iza gute uyu mwana afite sekuru sibyo siye mu kikiye sitwamubonye uyu mwana afite sekuru wo kwa nyina ntibavugije induru kwa nyina uyu mwana afite mukase uraho nawe afite aho komoka sinzi niba ikintu cy'umuryango nakubwiye ngo urara zino shene zazaga ziza z'amafaranga z'abantu bacuruza amafaranga ngo kanaka ngo nuha kanaka ngo araguhereza niko ikibazo cy'umuryango iyo giturikije kigenda kadufata urugero rwa ngubu hari imiryango ine igiye mu kibazo ayobwe ni itatu itatu gute reka tuyibare wumve hari sekuru waje wari umuteruye wose uwa mbere hari sekuru nawe wahavuka no kwa mama we hakaba si wabo w'umukobwa akaba iwabo w'umukobwa ni imiryango itatu sibyo noneho hakaba rumva nabakazana babiri baje kuri paralelo y'umuryango umwe ubwo haraza kuza ikibazo hari giye mu gitondo nyirabukwe avuga ati ngiye umukazana nkunda nuyu kuko uyu mukobwa washatse reka kuhambira ruburi buretse azavuga ati ariko n'ubundi burya umukazana wacu nuri nubya watubyariye sinzi niba uri kumva ni ikibazo kiba gikomereye noneho hakaza n'undi muryango uvuga ngo itorero kuko aha bagiye gusezerana bitwa ku itorero itorero ryanze rikunze ryamanikishije ikiganza aba bantu rifite ahantu rigeze gute rihishe ubwo naryo rije kurwana intambara sinzi niba uri kunyumva neza biraza gusoza igihugu ubu ushobora kuzakurikirana uyu mwana kera nka nyakubahwa yagiye mu ntara gukemura ibibazo ukabona umwana amanitse urutoki igihe ntazi sinzi abantu benshi ntabwo bajya batekereza ikibazo cy'umwana ni ikintu gikomeye umwuka burira umwuka ni ikintu kinini evo ntabwo utangira abantu ntibakabonera umwuka ku nyama n'amaraso nkunda kubibabwira kubona robati yicaye kuri kamera gutya ukagira ngo robati ni kwangana robati umurambuye ashobora kuzura kongo kongo si bavuga ngo ni nini muri afurika uyu munsi ashobora kuzura kongo kera ari sudani bayigabanyijemo kabiri ashobora kuzura kongo kubera umuntu umwe gusa ubu iki kibazo abantu bashobora kukirebera njyewe mu minsi yashize nahuye n'ikibazo ku rusengero kizanywe n'umuntu umwe ndakitegereza ndeba ukuntu kiri kugenda giturika ndavuga nti nticaye ngo nceceke ndeke uyu mwuka satani tumubwire ngo subirayo kiraturika kandi kiraza gufata naho abantu batatekezaga ko cyagera mu minsi mu cyumweru kimwe cyari kimaze kwashena abapasiteri barenga bane ubwo n'igiturika kikagumya kwashena kireta kijya kubakuriye nawe azema akandagira amabure gica ahita yajya hejuru hahandi uza satani ikintu aba ashaka impamvu nkubwira ngo yangize umuryango kuza n'ingaruka mbi uri kumva uyu mwana wa pasiteri umwe muri aba ngaba wari uri ku ishuri abona minerivare kuko umubyeyi we yahahiye ku rusengero ku wa mbere abonye itangazo rimuhagarika urumva ingaruka ziturutse ku muntu umwe umwuka w'umuntu umwe kandi we akawukora akomanga ku gituza ngo banyubahe bakubahe ariko ugiye kurema ikintu kibi kizaturika sura ngo uyu mugabo n'uyu mugore wambaje ikibazo utajya ngo nakidevigi cy'umukobwa wiyangaja akajya kwemera gushinga urugo ruri mu matiku kandi abibona ndaza kubirebera muri hangare y'iyi abakobwa benshi
dusigaye dufite bameze nka rya jambo rya bibira bavuga ngo twitirirwe tuzitunga buriya buranjya ngo ndakubwira abantu abantu benshi bajya bavuga ngo bakobwa ngo n'abadamu ngo ni benshi mu gihugu naga ari benshi ahubwo biterwa naho abahungu bari sibyo ariko noneho hari intambara y'igitsina gore kivuga ati tumuhombe ayo nabyo bigezwe kuri kumva tumuhombe harya ngo ni Kigali wishaya ubu hariho tumuhombe umuntu akaba bizi kuwe yamutaye yamunaniye akaba ariko ndambura uriya nacyo bazo na sinzabaho ndi umugore naramenyewe kugirirwa gahunda ngo ngwino ni nayo iki kibazo kiri urukumva buri uriya wiyesuraga ahubwo se ko twavuze nk'imiryango iri gushwanirana urabona uriya mukobwa aracyari mutoya cyane ubu nawe agiye kureba agiye guhita ko ari indi sheme trajectoire iyo ngo yumugirira ibambe ngo ubonye ngo ko yabyari cyoronko kubera kana abonye ari keza abashometsemo undi muri donc ibintu by'urusa musore mukobwa mbere yuko ujya kwangaja gukora famille do attention sibyo kora attention urikumva mugabo hari n'abasore njya ni mbona bajya biyaminiye nk'abareba nkavuga ati sha ni mwiyaminiye ariko muzabona umuntu ni umudamu afite abana ba bane wiyangaje muri umusore nawe ngo ugiye ngo kurera abana bane aha jamu kandagire musa ziri tunabo uri kuvanga ugiye kurera bamwe murangana ni handura unyibukije agastore jo nayo ndimo kureba ko umudamu wagishaga inama nuvuga ngo yagize urumva yashatse afite abana babiri yego ariko nyine numva yishakira umwana ukiri mutoya afite umukobwa mukuru imyaka 18 yego haza rero umukobwa haza kujya nyine yiryamanira na se wa n'umugabo wa nyina kugeza igihe umugabo umugore yaje kubimenya urumva byatangiye umwana akajya asuzugura nyina akajya musuzugura cyane umva nyine basangiye umugabo umwana ageze abwira nyina ati ariko mama cisha make kwinjiramo nanjye ninyinjiramo nyina ni bo ngo noneho urumva umwana amaze kubimugaga gutyo noneho umugabo asigara abikora kuntuza kumugaragara bakajya umugore akajya ataha akajya asanga rwose umwana umugore umugabo aryamanye n'umwana umugore arimo agisha inama ati mbigenze narekera umwana umugabo avemo njye niyo nama namo sigira umwana nasigira umwana icyo umwana ririye ariko iyisi tuba twisekera ariko iyisi iragowe ariko ngaho ibibazo iryo hurizo bantu niba mugiye gukora roba umuryango bantu yewe nange nzi umushuti wanjye yatahanye umwana w'umukobwa mukuru akajya yirwa yiruka mu makorari kwa kundi abarokore b'abadamu bacu benshi babuze ubwenge babubujijwe n'izi scam nahoze mvuga mugabo nawe udakijijwe bibirira bavuga neza ayitegeza agakobwa yibuka minerivari zose yakarunzeho batangira kujya biyeranje turi kugendana bariyeranja umwaka wa mbere washira umwaka wa kabiri urashira urikumva byaje kumenyekana rero umunsi umwe yamuteye inda sibyo ubwo umwuzukuru we uwo mudamu urikumva ni umwana w'umugabo we sikandari kabisa wowe zajya kwita nyogokuru sibyo ariko umugabo wawe amwite papa we kubera iki kwa kundi abantu bavuga ngo bari kwiyaminiya bareka gukinisha umuryango don't play with family ntabwo umuryango ari ikintu abantu bakinisha ari kumva ubu buhe ugira ngo uriya mwana muri kumutererekana mugashyira kuri za YouTube n'ibintu biri aho ngaho one day